Urashaka kunkubita? Namukubita. Urashaka kunkubita? Urashaka kumukubita mwana? Urashaka kumukubita? We nani? Urashaka kumukubita? Urashaka kumukubita? Ushaka kumukubita? Akuze ko nta soni. Ashaka kukubita. Nagukorera arebe, nagukorera arebe, nagukorera, nagukorera. N'undi munsi utazajya. Oya, mwihorere, mwihorere agukubite rebe. Mwihorere. Iyi karitsiye. Bimeze neza rero, mukumbuye wumve yuko akubita ngo tujyane mu rugo rwose, ndikumva mukumbuye cyane. Mwese uko bizi abandi mu rugo bajya kumara iki? Tugende, ntabwo mba mu Wajya ureka ubu ngubu igihe cyose twakundanye, imyaka 2, urambwira ngo tuzabipanga, tuzabipanga, ese ngiye sindi umuntu? Nyine ntabwo ndi kuzakora. Rwose ngiyewe uri kuyiza basi, tugashaka ibindi byitwa byiza. Tuzabipanga uyu Basi, munsi, ndahuze, ntabwo Uratenga, urabuze. Ndahuze nyine None ubu ngubu kuba turi kumwe ntabwo None se ushaka? wari wabimbwiye ko turi bujye mu rugo? Ariko nyine ndabikubwira, basi si tujye mu rugo, dushake wenda Nyine igihuru yahagana wenda hehe basi. Uranyica, uri kuyica. Basi Kandi ihangane. Ubu ngubu kandi nidukura ubukwe sizamuke, ubu ngubu uzaba uri kwaguka. Mvayo, ariko tubyihorere. Ntabwo ari byo ko njyewe uri kunyica. Uhuye n'igikoko uranabara. Ngo nguki? Ngo duhure n'igikoko? Umuntu njye nabonaga iki gikoko nkahita nyemeza. Agira tugende. Kariya kajeri kagufiya. Aya Mama baby ntabwo Always. Umujama we mwiza ufite imbaraga, ngo nta gikoko cyamukanguye, kumva nkwereke. Uretse hari akantu naketse. Kandi bira ntandebera, mfashe agati nkwereke, mfashe agati nkwereke. Bro, urabona inkonji nkubise mu mutwe mwana? Siko? Ko sha njyewe ndi gutambuka nta soni, ukaza ukarunguruka aha ngaha. Nkurunguruka se uyu muhanda ni uw'iwanyu? Bebe, uretse, bebe, uretse, uretse, mfashe agati, bebe. Oya, ni uw'iwanyu Ndi umuhanda. n'undi munsi utazongera kuza kumenyera ngo ugiye, bebe, mfashe agati nkwereke. Urumva uri umusore? Urumva uri umusore? Urashaka iki sha? Urashaka iki? Niko, urashaka iki? Bebe, mfashe agati nkwereke. Bebe arakumenyera akaza kukurunguruka hasi. Murunguruka se nyashi niwe wazishyiriyeho mwana. Mana afite nyashi za. Afite urankura mu mutwe. Iki kintu azi. Niko, urashaka iki? Kinkubise inkonji. Aho urandebe, urandebe. Hano habaye iki mwa bagabo mwe? Ari kuza murunguruka sha, ngo ari kurunguruka cyangwa imana ngo umva, umva, umva. Ari kurunguruka. Wowe wakagabo wanjye ari gato, njye nta kintu. Uri kurunguruka mwana. Ni umubebe wanjye. Afite nyashi nziza mwana wawe. Umva wakigabo wanjye, nasezeranyije ibigundi ko njye nzanamurinda n'imubyago, rero uzongere kumukuru wanjye nzabakora. Oya, uri kurunguruka. Oya, oya, va muza nkubite umuntu, va muza. Oya, oya, apana ibintu byo kurwana. Umva, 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 umva mwana, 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 mwana. Oya, ntabwo kurwana oya. Uri wakaje. Wakaje mu mvura umunini. Ako ubundi wakagabo, reba ukuntu ureshya n'ukuntu areshya, uragira ngo bakwice Cicika aho ngaho. Mu kiwarada. Mu kiwarada mwana. Umugabo afite ijinyori mwana, umugabo. Umugabo turanamukubita mwana, afite ijinyori mwana, afite ijinyori. Mfashe sha, mfashe Kandi sha. ubu nakujyana aho mukaguguza amapanci. Murashaka kunkubita? Uranze. Murashaka kunkubita? Murashaka kunkubita? Ubundi uri iki? Murashaka kunkubita? Murashaka kunkubita? Murashaka kunkubita? Namukubita. Murashaka kunkubita? Urashaka kumukubita mwana? Urashaka kumukubita? We nani? Urashaka kumukubita? Urashaka kumukubita? Ushaka kumukubita? Akuze ko nta soni, ashaka kumukubita. Nagukorera arebe, nagukorera arebe, nagukorera, nagukorera. N'undi munsi utazongera. Oya, mwihorere, mwihorere agukubite rebe. Umva. Iyi karitsiye yose narayikabye. Umeze neza yose, yose ni iyawe. Mukore wese. Baby, ndaje, baby, ndaje, baby, ndaje. Urashaka kumukubita mwangwa n'umukubite? Nakurasa wowe, nabarasa mu gutwi. Ntabyo bisha, ntabyo mwihorere. Kandi iyo fone yanjye nzagura iyindi. Ntabyo bisha. Nzakurinda shana ibikoko byo Niko yaje gukina nta. Twese twigende. Twagukubita ntukatumenyere. Nkora ariko uri kumbaza ikintu nkora. Mwana, reka nkubwire, ubundi ni gute ahantu nabari ubundi bakumenyera, mwana? Nta kibi cisha mu gihe, nta kibi cisha mu Ntibakatumenyera ahubwo twigendere hatamaniga. Kuri uriya mubebe wabwo ingere. Siko nase. Nimba ari bebe, ndashaka undi. Kariya kagabo.